Pique rero twinjira mu kiganiro cyacu nagira ngo duhere ku bitero by'abahinde n'ibitero bikomeye cyane barashagera kuri Hataratu Pique kandi barashe ahantu noneho hanyaho cyangwa se ahantu hakomeye cyane ubu ndavuga mu gihugu cya Pakistan bakibabaje muri makeya Pakistan mbese niyo nkuri hari urebye muri makeya ariko turemo tutumbo y'intambara ku bihande byinshi by'isi bitandukanye tunashimira abantu mwese mukunda kuba muri kumwe natwe hanyuma tunabashimire cyane ko mwatweretse ko muri comment ari mudusubiriza kandi bikanadufasha tunashimira cyane cyane umuntu wambwiye ati Pique sinzi ikintu apfa n'abarusiya rwose arabahanga cyane abarusiya mfite impamvu zanjye ariko ntago mwebwe nabwiye ngo mubange abarusiya agiye ntago abarusiya mbakunda ahubwo yumbaza ngo icyo nabakundira ni iki oya urebye urwango cyangwa ni kubu byumva ni oya ntago mbakunda ariko sinabanga buri utanga umuntu utaramukunda babiri muri netre babirimo hagati na hagati kubera amakuru delivery yase duhereza abantu n'ubusesenguzi amakuru tuvuga ni uko tugomba kuvuga kubera ko ariko abarusiya bari ibintu bakoreye Patrice Emery Lumumba hano hirya muri Kongo yego numva ntago mbishimiye kubera ko hari ibintu byinshi bamwijeje bituma yishongora kuri Amerika hanyuma Amerika nayo nimbi cyane ntabagome kurusha abarusiya uko abanyamerika bahise banamwica bamutwika muri acide ya muca mice 34 Patrice Emery Lumumba yapfuye urupfu rubi cyane rw'akababaro umuntu wese w'umunyafrika adashobora kwishimira kandi byose byatewe nuko abarusiya bamubwiye ngo twe turi bugufashe yihutisha process abazungu nyine ahita bavaho banamwica nabi so rero icyo gihe nyimara gutangira kumenya amakuru abarusiya n'abakundaga cyane nta n'umuntu wakundaga abarusiya nkanjye ariko natangiye kugera ina mbavaho ariko abazungu bose b'uruhu rwera abenshi nta nubwo mbakunda buriya hari abanyamerika simbakunda tukiraho urumva bajya bumva ubusesenguzi bwawe bakumva uburyo uvuga uburusiya byo leta zimwe za Amerika ndetse n'ubwongereza aribo bantu bafite isi ndetse uburusiya budashobora kubigobotora uburusiya buri kumwe n'ubushinwa nta kintu bakora benshi bakaba bati nyamara no mugabo ashobora kuba yanga uburusiya nta n'ikintu kizashobora kubuvugaho ariko ibyo uvuga n'ubundi bari kukuri bijyanye no kuba banga uburusiya oya ibyo mvuga ni amakuru urumva hari ukuvuga ikintu nk'amakuru turumvikana ariko hari no kudakunda abantu bitewe n'ibikorwa bakora kuko bose ni abantu baza kudusahurerega ibyo bintu hari n'uwatwandikiye muri comment mwese reka mbasubirizemo ko comment zanyu zose nabyutse nzirebamo kandi nanabashimiye cyane ko mwaduhaye comment zitandukanye n'ibyo kintu cya mbere cyubaka abantu buriya nukora n'ibintu ukene ukabona abantu bose bari kukubwira ngo oye 100% ntuzabyishimire kubera ko hari igihe usanga harimo ibiburamo bagomba gukosora rero mu bantu batwandikiye mwese turabashimiye turabakunda cyane no kuba mwadushyigikiye ku ntambwe dutangiye turi kugenda dutera nabyo turabishimira cyane kandi tukabashima namwe ni mwebwe tuba turi kubikorera mujye munaduha n'amakuru tutaravuga ku gihe hari n'ababajije ku makuru ya Bibiliya yo muri Ethiopia banabaza Yesu yari umwirabura byo nibyo niko nabikonfaminga kubera ko nibice by'isi byabanje guturwamo n'abantu byari bice by'abirabura abantu benshi babanje gutura mu bice bya Misiri hari abita muri Egypt kwa Farao barabirabura ngira ngo muri kubyumva noneho twikuga tujya kure Egypt yari muri Afrika n'inkomoko y'abantu benshi ku isi yari muri Afrika n'imigezi ya Jordan n'ibyo bindi byose mwumva biri mu gice cya Afrika so rero ntago nabitindaho namwe muziga mu bimenye hanyuma Pique tugaruka ndagira ngo duhere ku bitero n'ubundi bitero by'abahinde barashe ahagera kuri 6 muri Pakistan ndetse bakarasa ahantu hakomeye muri Pakistan Keni ntago byoroshye kubera ko intambara y'Ubuhinde turamutse turebye nabi ishobora kuba kwaguka ikaba intambara ndende uramutse ukurikije amashusho ko agaragaza ukuntu intambara ihagaze ishobora kuba kwaguka ikaba intambara ndende kubera ko iyi ntago ari intambara isaba ibindi bintu byinshi ahubwo isaba kumenya ngo irimo irakora ibitero biri kugera hehe kure bingana iki ku mbago zingana iki aho tuvugana kuri uyu munota iyi ntambara y'Ubuhinde igihugu cy'Ubuhinde cyateye mu gihugu cya Pakistan cyateye base zigera kuri 6 zirimo ibice byitwa Rafiki cyitwa Muridi cyitwa Chakala cyitwa Rahim cyitwa Yarkani n'icyitwa Sukuru ndetse n'icyitwa Chunia ndakeka ibice bitandatu byabaye targeted ariko ibyo bice bitandatu bibiri muri byo icyitwa Muridi ndetse na Rafiki icyo bakunda kwita rafu nyine cyitwa Rafiki iki ni ibigo birimo ni military base ni ibigo bya gisirikare bihagurukira indege za gisirikare ndetse bifite n'ububiko bukomeye bw'indege za gisirikare kugeza ku munota ntago baratubwira byinshi byangiritse cyane ariko
impfu z'abantu zuzabashe kuba muri ibyo bitero byabaye, ngira ngo umubare nawe urawuzi wari kumbwira. abagera kuri 13 ubwo 50 barakomereka kandi noneho ibitero by'ubuhinde urumva ni ku nshuro ya kabiri bagabye ibitero ubushize bari kwihorera ubwo bihoreraga ibitero byabaye ku itariki 22 bongeye barasubirana none ndetse ubwo bamaze gupfa bagera kuri 30 ibitero by'ubuhinde byonyine. Ibitero by'ubuhinde rero nibyo nakubwiraga ngo iyi ni intambara ishobora kuba yatutumba ikaba yaba ndende kuko ntago iri buhagararire hano uko twe turi kubireba. Ariko ikiza gihari uyu munsi ni kuwa gatandatu, kuwa gatatu umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yari yitwa Michael Rubio ashobora kujya kuhuza biriya bice ko Amerika mu gihe ibihugu by'isi bindi byari byacitse ku ntambara iri kubera muri Pakistan ndetse n'Ubuhinde, ibihugu byose biri kurasana kuri long range, nuvuga ngo ku bitwaro birebire, ntago biri kurasana ibyo bita, ntago biri comforting, biri guhuza ntago ari igisirikare ku gisirikare, biri guhurira hasi kuri ground kuri battlefield ngo bahangane, bari gukoresha amamisire muri bwo kurasana igihugu mu kindi. Ariko nkwibutsa ko abantu bose ubundi kera imbere y'Ubwongereza bari abantu bamwe, cyari igihugu kimwe ariko kitandukanyijwe n'iyobokamana, ariyo mpamvu n'Abongereza bajya kukivamo abagisizemo ibice bishobora gutuma badashobora kumvikana cyane kugira ngo bajye babona uburyo bashobora kubakontorora, nibyo bita politiki yitwa divide and rule. Ni Abongereza bavuga ngo kubatandukanya ukabona uko ubasha kubayobora. So iyo munota rero turimo turavugana Kenny, tutegereze turebe icyizere gishobora kuba cyaba kuwa gatatu. Umunyamabanga wa Amerika Michael Rubio afite gahunda yo kuba yakumva bano bantu hanyuma akumva impande zombi niba hari ibyo bashobora kuba babahuza. Ariko mbere izo mpande yuko zigera bwo ibitero biracyakomeje, ko Ubuhinde bufite operation yitwa ngo iki, yitwa Sindoa. Ni operation bavuze ko igomba gukomeza kuba icyo bita carried out as long as Pakistan retaliate. Ngiye Pakistan ishobora kuba yaza kongera kuba yarasa ibindi bisasu mu Buhinde, byanga bikunda Abahinde nabo barakomeza, ntago bari buze guhagarara, barakora icyo bita carried out. Carried out nuvuga no gukomeza kurasa. Ubwo ikindi kintu wabonye ko Pakistan yase ikora inama ndetse inavuga ko niba bashaka intambara nabo bari buze kuza kuyibahereza. Icyo ni ikintu gihari, ni nyine intambara zigomba kuba ko biriya byose nyine turabigarukaho. Urumva abantu batubwiye ngo tujye tubakorera amakuru magufi ariko tubahereze update z'ibigezweho impande n'impande zitandukanye. Uyu munota turi kuvugana n'impande zihari nuko Ubuhinde burimo burarasa kandi ibitero bitoroshye, bwamaze no kubirasa kwanza, nta nubwo biri kubirasa, ariko bwiteguye ko Pakistan iramuka ikoze retaliate yongeye gushaka kurasa. Bahita bakora iki? Nabo bongera bakarasa, barakomeza ibitero byabo. They going to do what called carried out. Ntago ruvuga ngo bo baraza kurasa gusa, bavuze ko bari gukora icyo bita carried out, barakomeza barase. Ntago turamenya ngo bareze kurasa kugeza hehe, ariko aho tuvugana gutya ibisasu byose n'ibiturika byose biracyari inyuma y'umujyi wa Islamabad, no mujyi mukuru w'igihugu cya Pakistan. Ni milimetero 300, bimwe biri milimetero 337 nka base ya Rafiki nihiri, ndetse na Murudari milimetero naryo 300, cyitwa Moridi nacyo ni cyari military air base cy'Abanyapakistan, nacyo kiri milimetero 300 gutyo hafi na 10. Urumva bisa nkaho byari bituranye, ntago biri kure cyane. Hanyuma ibindi nabyo biri milimetero bitari munsi ya 150 170, nyine urebye biri inyuma y'ibirometero 200 uvuye kuri capital city ya Islamabad, umurwa mukuru w'igihugu cya Pakistan. Ubwo rero turakomeza dutegereze turebe, ariko byanga bikurende turongera tunagaruke turebe uko ibyo bitero bimeze, cyane cyane nyuma y'inama irimo iraba y'abayobozi b'igihugu cya Pakistan. Turaza kumenya niba Pakistan iri buza kuza gukurasa cyangwa iri buhagarare. Dukeneye kumenya kuko intwaro nyinshi igihugu cy'Ubuhinde buriya gifite, aha n'izirinda ikirere harimo za S-400 z'Abanyamerika, harimo izirinda ikirere, harimo buriya Abahinde baguze intwaro nyinshi n'Abanyamerika, bagura n'izindi n'Abarusiya. Hari n'izindi nke bagira zabo batangiye kugenda bikorera, ariko izo zirasakure nyinshi zirimo Abahinde bakoresha buriya n'iz'Abanyamerika. Ariko bikurumva ibitero by'Abahinde byari bikomeye kubera ko banarashe n'ahantu hari ubwirinzi bw'ikirere bwa Pakistan. Radari zabo bazirasheho. Radari za Pakistan ubwirinzi bwazo gukomera kwazo nta makuru nambi ifiteho afatika, kandi ntabwo twabeshya abaturage, ntabwo twabeshya Abanyarwanda cyangwa abandi bantu mvura imi rwacu, Abarundi, Abanyarwanda, Abahima, abandi benshi, abantu b'Umurenge n'abandi, ntabwo twabashuka sibyo, cyangwa abadiaspora mvura imi turimo turavuga. Ariko icyo nzi cyo ibikoresho byinshi igihugu cya Pakistan kigira bituruka mu gihugu cya Iran. Amakuru abantu benshi ntabwo bari bayazi, ariko ibikoresho byinshi igihugu cya Pakistan kigira by'ibikoresho by'intambara bimwe na bimwe
nyuma y'ibyo bo bikorera ibindi bagura ku masoko byinshi bituruka muri Iran. Baravuze ati ibikoresho ndetse intwaro Pakistan ifite ni intwaro yakuye muri Iran, ahubwo byaba bihura gute kubera ko leta zunze za Amerika n'ubundi nibo bagabo bari inyuma ya Pakistan, ibyo byaba bihura gute? Babari inyuma muri bwo kugira ngo bangize aho bakora ibikoresho byose byo kwangiza bene wabo bo ntacyo batwaye, ntacyo Amerika byabitwaye kubera ko Pakistan iri kure cyane kandi kubayo yakwa bari abantu no kuvuga ngo icyo nabwiye cyitwa divide and rule, gutandukanya abantu uburyo bwo kubayobora n'ubundi. Nagira nkwibutse ko yose ari amatware yahoze ari amatware y'Abongereza aba Britain, cyane noneho cyumve neza. Kandi abantu bakire benshi nk'uko tunabivuze mu kiganiro ejo, hafi ya bose bari muri Amerika, abenshi bafite amafaranga menshi ndetse no mu Buhinde, nabwiye ko imirimo myinshi bayikora mu Buhinde ndetse bayikora muri Amerika ndetse no mu Bwongereza. Kuba rero Pakistan yagura intwaro mu gihugu cya Iran, kabishobora kugikoresha mu kindi gihugu, Amerika igira ngo kibashe kuba cyacika intege. Kuri Amerika birere ko ibanza kumva ko ubwayo ububiko bw'intwaro zo mu gihugu cya Pakistan mu gihe Amerika ikeneye kwisenya, ububiko bw'intwaro mu gihugu cya Iran mu gihe Amerika ikeneye gusenya Iran, byorohera ko ishobora kugira ahantu henshi ishobora gusohora izo ntwaro, hanyuma ububiko bwazo bukagabanuka, bikaba byakorera Amerika rero kwinjira, ko Amerika n'ubundi kenshi buriya yinjira muri bihugu ariko byo byamaze gucika intege. Iyo bigifite intege ibishoramo intambara ziri proxy kura bigende birwana ubwabyo ku bwabyo, birwana n'ibihugu by'ibituranyi ndetse binagira nabyo imitwe myinshi ishobora gusupplyingamo intwaro, hanyuma Amerika izabashe kubona uburyo ibasha kupenetratinga bitagifite imbaraga. Rero kuba intambara yaba Amerika ifite idea y'izo ntambara, niba bumvise n'ubundi umuntu wa mbere avuze ko ashobora kujya kumva ibibazo byabo na Amerika, ku wa gatatu nibwo bazagiyeyo muri ibyo biganiro kujya kumva impande zombi. So rero kuri Amerika yo nta kintu bitwara kuba intwaro aho zaturuka hose zakora, kenshi ko intwaro za Pakistan ishobora kuba nkeya ariko iz'ubundi zikaba nyinshi. Buhinde buri mu ntambara, Amerika babonye isoko yo ku Buhinde bwongera bukagura intwaro kuri Amerika. Sinzi icyo kintu ko cyumva neza, yenda niba mbivuze neza. Nuvuga ngo Buhinde butagiye mu ntambara buhagarika kugura intwaro kuko nta ntambara baburimo burakora, kandi ama-S 400 y'Abanyamerika ari mu Buhinde, zira missile launchers nini ziri mu Buhinde. So rero Abahinde kuba batari mu ntambara bari mu gihe cy'amahoro bituma batabasha kugura intwaro, kandi Amerika itari gucuruza intwaro ibiri guhomba kubera ko nigurisha kimwe cya kabiri cy'intwaro nyinshi zigurwa ku isi. Ariko n'Uburusiya bufite zino ntwaro za S-400 S-300, izo ni intwaro nabo barazifite, intwaro zirahari ku bwinshi kubera ko nyine nakubwiye ngo igihugu cy'Ubuhinde kigura intwaro muri Amerika no mu Burusiya. Kandi Uburusiya nabwo gufata muri iyi minsi Uburusiya ntabwo buri kugurisha intwaro nyinshi cyane kubera ko nabwo burazikeneye. Impamvu buzikeneye ni kubera ko Amerika yikuye amasezerano yari ifitanye n'Uburusiya na Ukraine y'amahoro, bikaba bavuga ko byanga bikunda ashobora gukina izo ntwaro kuko batazi neza intambara yo kurwana ibizamara igihe kingana iki. Uburusiya rero nabwo bukeneye izo ntwaro cyane kurenza uko Amerika yari ishaka kuzigurisha, kuko niri guteza intambara kuri abantu bakoresha izindi ntwaro zo mu bubiko bw'ibindi bihugu. Muri ubwo buryo rero nabivugagamo Kenny. Yego pike bwo ibitero by'Ubuhinde ni ibitero byabaye ku masaha ya saa 4 za nijoro kuri GMT ngo kugera mu masamu yumva ko barashe n'umwanya muri pike. Reka tugaruke mu kanya, abantu bavuze ngo tujye tubaha amakuru make kandi tubaye ndakeka hagije. Reka tugaruke mu kanya tureba iyi nama irimo irabanda ndakeka minota amasaha atarenze 2 inama irabirangiye. Iyi nama y'igihugu cya Pakistan turaya dukurikira amakuru yayo. Yego tugaruke no ku bitero nabo bari bagabye ko tugaruke no ku bitero bari barabye turebe hanyuma turamenya ikijya mbere n'iki. Yego reka dushimira abantu kuba duhurira muri comment mugatubwira byinshi uko mubitekereza nuko mubyifuza. Nta rwango ruhari hagati y'ibintu byinshi, abera bose je simbakunda, dukunda ikoranabuhanga batugejejeho ariko banze kutwigisha uko natwe twarigeraho, urumva nabwo nta mpamvu ihari yatuma mbakunda. Yego turabashimiye cyane. Mugiye byiza rero turabakunda cyane. Yego.